imbega abayobozi wa fake mana yange umuntu ayobora sena ndashobora no gutega umuturage amatwi ngaho ndirebera bwa buyobozi ubusa ariko nkanga ndamurasa ari kugira ubwoba ndamurasa uyu mugungu niwe wagombye gusimbura perezida wa repubulika niko konstitusiyo y'igihugu ivuga perezida wa repubulika ntitumubona uyu niwe ufite inshingano zo kumusimbura ntashobora kumva ikibazo mubaza namugezeho ngo wenda gisuzugure ariko yacyumvise arahunga bisa n'ubuyobozi uyu muntu ndamwubaha cyane ubundi namye nsaba kuva mu ntangiriro niwe amategeko kuba yasimbura perezida wa repubulika ntushobora kumubwira ikibazo cy'abantu bari kubabara ngo acyumve ngo genda nyabone ndebe ko naramuka ubutegetsi n'ubutegetsi iki urabona guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro atari yo guverinoma kurusha iyita guverinoma ari umuntu w'umugabo wo mu rwego rwe ntabwo ashobora gutega amatwi ngo yumve wenda kuki se ko wabihemberwa kuki ari ngewe ugomba kubijyana kwa minisitiri akandi akaba ari mukuru yitwa intumwa ya rubanda ayobora sena intumwa ya rubanda arabihemberwa biramutunze niwe wagombye kuvugira bariya bantu arambwira ngo mbijyane kwa minisitiri se we yabimubwiye banyarwanda banyarwanda murabona nta kintu se kigomba gukora murabona ryahabuye rigomba guhuruduka ku musozi rikitura ku birenge ibirenge by'ibumba birenze ibingi abategetsi bakomugana na mugaragara festire nari kumaze ikibazo cyoroshye ntabwo ari ukumutinyuka bariya bantu igihugu kirabatunze igihugu kirabahemba igihugu kirabuhagira kikabasiga amavuta kikabaha amamodoka kikaba kugira ngo bakorere abaturage ntubona uko bakora se uyu ni dogiteri yamuremye Auguste uyobora iki uyobora sena urwego rw'inararibonye mu gihugu niwe ufite inshingano urwego rw'inararibonye uyu ni inararibonye mu bayaya ntabwo ari umukozi kandi ikindi byagaragaye ko waciye bugufati nyakubahwa rwose nari mfite akabazo ati umva wowe ati nari mfite akabazo nshaka kubaza ati kandi nanjye ndi umuturage mu baturage bawe ahangaha ntabwo nemeranya nawe niba uri umuturage wa yamuremye rero simbizi nzi ko uri perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ubwo simbizi niba uri umuturage wa bariya bantu kuko jyewe uyu mufata nk'umuyaya yamaze kubyerekana kandi yerekanye ko nta bushobozi afite ikindi bibazo wabazaga ni ukuri ahangaha nyakubahwa perezida ahangaha arabizi upfuye kuvuga amazina ati niba ari ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu baza hari umuhungu twajyaga dutera inkuru noneho tukagera ku nkuru y'abanyeshuri babaswa umunyeshuri mwarimu abaza ikibazo ngo asubize kubera ko ntabyo aza kuba ngo baza uyu ngo baza uriya mwarimu ko badisubize ati kabiri guteranyeho kabiri nikanga ati baza amako none nawe arakubwira ati baza minisitiri w'ubutabera ahangaha rero ndagira ngo tuvuge kuri iri jambo kubera ko aba bantu baherutse ngo mubwiye ye intumwa z'uyu mugabo nyine uyu nguyu uvuga ngo baza uriya ngo bagiye guhoma inzu bagiye gutanga umusada bagiye gufasha abaturage kubaka aho ngo bubake ahubwo bagiye guhoma inzu basanze ihagaze nayo inzu ya byuma ngiye niko nayita inzu ya byuma ngiye ni inzu y'ibiti inzu nayo bugaragara ko nyine niyo abantu batifite niyo bagiye gushyiraho umusada kuko ntabwo bashobora kubaka niyo bagiye guhoma kongeraho urwondo uyu rero niba umuntu nk'uyu adashobora gufata umwanzuro ngo yumve yafashe umwanzuro gute yari gutanga uwo musanzu yari gutanga ubuhe bufasha ku baturage bo mubwiye usibye ko icyo nagarukaho ni uko gusa perezida Nahimana yaciye bugufi kugira ngo wenda se ikibazo cy'igitambuke kandi sinabimugayira cyane ariko kuri jyewe aba bantu akenshi muvuga ngo mwababarira mwagira mutaba ntabwo ari abantu abamutoye nuko bari bazi buriya bugwari bwe ko ari umuntu ufite aho bagomba kuvuga ati aha ntuzahakandagire akazanira afata akandagiye iki ntuzakivuge akazanira afata akivuze ati ibibazo byawe ndabizi ngo arakuzi yari azi ko ugiye kumubwira ngo perezida Paul Kagame yarapfuye nibyo yari azi ko wari ugiye kumubwira yari azi ko ugiye kumubwira ati perezida ari hehe ati wibyawe ndabizi uri kuri kuvunika nyabuna ntunyandagaze aha
udatuma bamfunga cyangwa bakankubita amakofi simbizi n'ubundi ko ataraye mu muyabagabo kuko kukwitaba nacyo ni cyaha ariko ngashimirira mudugudu watanze makuru agatanga makuru afatika nkagaya umumajoro wibwira ko ari gitangaza ariko kandi nta butangaza bwiwe nawe yagiye kwepye uyu we no muyaya rwose mu mureke no muyaya kuko yakiza kuba ari umugabo aba yarafashe inshingano nkuko iryo tegeko nshinga bwizwa nshingiro muvuga ribivuga ariko noneho icyo ngambiriye nta kindi nuko hari abantu ushobora kureba ukareba umuntu ukabona umuntu yarize umuntu akavuga igifaransa cyakindi ngo bita ingrammatical sinzi ingrammatical ukuntu bimeze ariko umuntu mu myigire ye akaba yarize we ashaka kumenya izo ndimi agashyiraho n'umuhati kugira ngo abe yagera hejuru ariko muri gahunda ye we ashaka kuzitwa nyakubahwa atari kugira ngo azamenye azagira icyamara igihugu ngo agira ngo abantu bazamutinye bamwubahe umuntu rwose ugasanga yaraminuje mu ndimi yaraminuje mu masiyanse ariko icyo agambiriye ni we arwaye indwara yo kubahwa arwaye indwara yo kwitwa mukuru arwaye indwara yuko abantu ahanyuze ahanyuze abantu ntibiruke rwose ntacyo yaba yarize nibo bahanga dufite kuko iyo ndebye abanyepolitike dufite nta n'umwe ni bake nari nkoze icyaha ni bake ibi nkunda kubivuga hari umushuti wanjye kabeho umushuti wanjye ndakuramukije ati rwose guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro urebye umuntu yiyobora urebye umuntu politike ashingiye kirakira naracyumvise nongera ndagikaraga mu bwonko ati nuko ngo perezida yarapfuye kuvuga ko perezida yapfuye ntabwo ari cyo kintu mpamya ko perezida Nahimana yatangiye politike amaze imyaka yandika kumuhanuzi narabisomaga nkicerekera ni ibintu byinshi cyane yavugaga ariko none ibyo yavugaga byageze aho bikomeye agomba kurwana cyane Gisovu Kibuye yararwanye arahatana Baidamange Bakarasira Barashidi ni benshi cyane hari abatemere kubivuga bonda batahura nkabumva abanyepolitike rero dufite ni bake cyane kandi mujye mwuka ko ingabire bitware mushyira mu banyepolitike maze kubona ko njyewe hari byinshi cyane ngenda ku giti cyanyu ngatekereza nkaba najya mu mwanya we cyangwa nkamugereranya n'abandi bantu ngasanga ageze ku rwego rwo hejuru ariko kuba nasuzugura Nahimana muri politike ye kwaba ari ubugwari ikibazo rero gihari ni iki ikibazo gihari ni abantu batabona ibihe turimo genda banibaza nkaba ngo aba bagabo ko bakuze politike yo gusenya politike yo kuvuga ngo jewe atari jye wubashywe ntibishoboka rega burya igikundiro nacyo ntawe ukigura igikundiro nta muntu ukigura nubona umuntu ukunzwe uzamukunde kugira ngo umukureho urukundo nawe ikindi ntabwo uvuze ko perezida Nahimana kuba yarakubise imbone yari ahantu bivuze ko ibintu byose agomba gutekereza igitekerezo ni ikintu umuntu atekereza wenyine akumva ko gishobora kugira akamaro akaba yanakidefanda ariko akigeza mu bandi bakaba bavuga ati iki ngiki hoya ibitwara bigerageza ibyo nabyo ndabyumva ntabwo ari ngombwa ibitekerezo byose tubyubahe ariko hari igitekerezo nyamukuru yagize icyo kuvuga ngo akarengane kari mu Rwanda ubusumbane buri mu Rwanda tugomba kuburandura yiyambura iyo kanzu ntabwo yiyambuye ikanzu yiyambura uwo murimo w'icyubahiro utaramwemeraga kugira ikindi kintu avuga akajya akomeza bivuga ngo yeza akuzwe ariko aravuga ati no ibi ntibihagije hari ikindi ngomba gukora iyo niyo ntambwe ya mbere ya politike ye ntabwo muri politike avuga ngo Kagame yarapfuye nk'umuntu wafashe iyo ngingo rero yaranabimenye nk'umuntu uperereza umuntu ushobora kuvuga ati reka mpamagare perezida wa sena ntabwo uwo muntu ari umuntu wo kuvuga ngo yabyutse mu gitondo abyukira muri politike oya ni byinshi cyane ndabibona hari n'ibindi nanjye ku giti cyane nshobora kuvuga nti ndabinenza ariko bitavuze ko ari ubukuru nshobora no kunenga ikintu cyari gikomeye ariko kubera ko ariko mbibona kubera ko ariko mbitekereza ugasanga ndi kunenga ikintu gikomeye ariko kuvuga ko uyu muntu muri politike akina muri politike
akize imbere ibyo tubona kuva igihe gishize n'uyu munsi ntabwo gyewe nshobora kumuhereza mirongo ine ku ijana aho yakirazira sinamuminimiza sinamuhijana ku ijana ariko sinamuha munsi ya mirongo itandatu ku ijana ibyo ngibyo hakaba ari abandi nababwiye nubaha nemera harimo Karasira Aimable harimo Mushayidi harimo Baniyitegeka harimo Bayidamange harimo uriya Dr. Kayumba harimo Barafinda harimo bariya bahungu b'abanyamakuru bose n'abandi banyepolitike benshi cyane twirengagije kandi ari ingirakamaro abantu muri FDU abantu muri Darufa abantu mu mashyaka atandukanye abo muri PS mbera kuri abo bose ni abantu bo kubahwa ariko cyane cyane ngakurira ishapo abantu bari muri politike bari mu gihugu imbere abo ni abantu ngomba kubaha kuko ntabwo ari abantu bo gusuzugurwa ikibazo rero gihari kimeze gite ikibazo dufite aka kanya ntabwo turi kurwana n'uko Rwanda ejo ruzaba ruhagaze bamwe muri twebwe abo wakwibwiye ko batekereza wakwibwiye ko uko twababonaga uko twabyumvishaga kera tutarajya ahabona ngo tuvuge ibyo dutekereza kwari kugira amafaranga gusa ubundi umuntu akagira televiziyo ubundi agafata diskuru akavuga uko bitekereza abantu bakavuga ati nguyu umunyepolitiki ariko mu by'ukuri ushobora kwiga izo siyansi ariko ibitekerezo ntabyo ukagira amanota menshi mu ishuri ariko kugira ngo ubaho ariko mu by'ukuri urebye ubuzima bw'abaturage ugasanga ntabyo akaba ariyo mpamvu ngewe buriya harya bampatira ngo nambare amakoti ariko nk'abantu ngewe simbize babona nk'iki gipira nkivanye muri garage ntabwo ndi kuvuga ngo ndirata ariko hari ibintu bitancira umwanya kubera ko nakambaye nk'abakongomani nkishima bo ibyo ntubabaze nakwambaye impeta nagatobo y'amatwi nagize gute ibyo byose ndabireba nk'abantu wapi wapi kabisa nta bushobozi ndabufite ariko imwe na rimwe ndabireba nk'abantu ibi ntabwo binshira ishati yari abaturage bari gufungwa bari gukubitwa bari kurengana ntabwo ari ukuvuga ko mbuze umwanya wo kuba nakora ibyo ariko akenshi ndaba nti nta oya hanyuma rero ingingo yanjye y'uyu munsi ntagiye kure nashakaga kuvuga ku kintu bita twese tumuhombe umuntu tuwuhombe uwo mwanya kubera ko habayeho politike n'ikinyoma cy'indaya twese tumuhombe iyo umuntu ari gukina ya politike ngo twese duhombe uwo mwanya twese tubibure uwo muntu nta munyepolitiki uba urimo kubera ko ndaza kubabwira impamvu y'iryo jambo hari abari gukina iyo politiki kubera ko batangiye politiki mbere ariko bakajya bavuga ibintu bitashamaje wenda se ibintu mu by'ukuri bidashoboraga kurengera igihugu cyangwa bigira ikindi kintu bitugezaho hanyuma bikarangira babonye ko rubanda ibyutse abantu bahagurutse bakabona ko bataye umwanya batakaje igihe nyamara igihe ntikirarenga hari igihe cyo gukosora ibyo bibeshyeho bakajya mu murongo kakanya Gisovu arasakuza Padiri Nahimana arasakuza n'abandi tubibona kimwe n'abo bantu tubaba tuti ibintu uko biri kugenda harimo njwe harimo akabazo ensan vapiri hari ariko iyo tubivuze babandi ba politiki ngo twese tumuhombe ndabyibuka mu buto bwanjye kera umubyeyi wanjye nzi ko yakunda gusoma bibiliya n'uyu munsi akisoma adini y'abakristu murantunga ntabwo ari uko yapfobya ariko kuri jyewe nababwiye uko mpagaze umubyeyi wanjye akunda gusoma bibiliya yewe agiraho narwara amaso ariko yajyaga dusomera bibiliya akatwigisha nuko umunsi umwe rero nibwo nabonye agatekerezo k'umugabo Suleiman Salomo uwo nguwo aho igitekerezo cya mbere cyangwa se igikorwa cya mbere cyamugize igihangange ni urubanza yaciriye indaya ebyiri zararanye
nabaje kugura ku kiro hanyuma rero umwe afite umwana ukiri uruhinja aramuryamira nuko umwana arapfa apfuye rero aramufata amukira ahinduranya umwana atera umwana we wapfuye amujyana kwa mugenzi we aterwa mugenzi we aramutwara wawundi abyutse mu gitondo asanga aryamanye n'umwana wapfuye ati jyewe ko nta mwana wanjye naryamiye ko nta kigeze kibaho umwana wanjye byagenze bite uyu mwana si uwanjye turiya mugenzi wanjye ashobora kuba ari we waborewe cyangwa se wakundanye nabo baguzi bo ku kiro bakaba bishe umwana wabo bakaba bamunzaniye umugore yarazi umwana wabo aravuga ati umwana si uwanjye uyu mwana wapfuye si uwanjye umwana wanjye nuriya umugore nuko urubanza rurakomera rushyira Salomo barushyiriye Salomo Salomo ati munzanire uwo mwana muzima kuko rwari rwabuze gica rwari rwabuze gica ariko wavuga ukuri we yari ahari wavuga ukuri yari ahari noneho wa wundi uzi neza ko umwana we yapfuye ari gushaka gutwara umwana wa mugenzi we kwanga igisebo agize ati rero ati Salomo arabareba arabitegera ati reka ndebe impuhwe za kibyeyi reka ndebe umuntu ukunda umwana we nk'uko muri iminsi turi ko abanyepolitike mu by'ukuri bakunda igihugu cyangwa se babandi bantu bahwe Suleimani aravuga ati no rero wasigaye ni mumuzane munzane n'inkota munzanire n'inkota ubundi uyu nawe mwice ubundi mwese mu bihomberemo bwo muri gupfuye umwana umubyeyi nyamubyeyi wa wundi uzi neza ko ari umwana we batanga umwana wanjye apfe mwami Salomo mbabarira ntumwice ahubwo ahubwo ngo umwice yamutwara ariko umwana wanjye akabaho Salomo ati aho uragitoye hariho radio Burundi yakundaga kujya gutemberera mu misozi mu baturage rero bakavuga ati umuntu akamubaza ikibazo yamara kukishyura ati aho uragitoye nibaguhe uburenge twabaguhereze n'ibideyo kuvoma guhe n'isabune baguhe ni radio Burundi uzurumva ikiganiro cya radio Burundi ikiganiro cyajyaga kibera mu ntara aho bajya gusura abaturage Salomo nawe ati uragitoye nibaguhe umwana wawe umutahane umwana n'uwawe niwe ufite impuhwe za kibyeyi nuko rero Salomo abamenye nyiri umwana amenya n'uwabeshyaga politiki abanyepolitike bari gukina rero kubera ko hariya hantu nakomeje kuhavuga Perezida Nahimana amaze kuhareba akakubita imboni akahavuga benshi cyane bahise bagwa hasi ahubwo binjira muri ya politiki twese tumuhombe kubera ko iyi nyana y'imbwa ntabwo ishobora kuba ibyutse ejo ngo ishinge ishyaka ive mu ishyaka ijye muri guverinoma ihitigwa kuri iki kintu ntabwo bishoboka ubure kubera impamvu kubera iki gitekerezo tugiye kumurwanya twivuye inyuma ntabwo ari kubayobewe ko ibintu bitagenda ariko baragira aho ngaho bakavuga bagakomeza gushimangira rya jambo Perezida Kagame yavuze uku bazi neza ibibera mu gihugu ariko muri twese tumuhombe bakomeza kuvuga ibyo ukuri nuko babizi neza ko umwana bari kurira atari uwabo politiki umwanya bari kurira ntabwo ari uwabo kubera ko ibintu biba mu gihugu turabibona iyo ufata cyuma ukamufunga witwaje ko ari gutangaza ibibazo by'abaturage nuko uba ufite ubwoba ko washobora no gutangaza na bya bindi damangi yatangaje iyo ufashe idamangi ukamufunga uterekanye uwo perezida nuko uba wanga ko ufata umupfu wawe umwana wawe wapfuye waryamiye iyo ufashe Rashid ukamufunga ugafata umunyamakuru mubavuka mufunga ugafata Barafindi ukamufunga ugafata Karasira ukamufunga ugafata benshi cyane ntarondoye muri ibi bihe nuko hari umwana bari gushaka kwiba uriya mwanya bari gushaka kubizinzika bakinjira muri twese tumuhombe
ntabwo mbabeshye mu byukuri simbabeshye biri kubera mu gihugu ni ya politike hari umubyeyi nyawe hari umuntu mu byukuri uri kuvuga ukuri hari umuntu udashaka ko igihugu kigwa mu kaga cyangwa kiyoborwe gutama nk'uko ziriya nkotanyi zabikoze kuva kera abandi nabo bakajya muri wa mwanya wa mugore waryamiye umwana akumva ko na mugenzi we yamubura ibi bintu rero nibyo mvuga nti dufite abanyepolitike dufite abantu basesengura ibintu ariko muri iki gihe ho byarabasize burya ushobora gutsinda chapitre ya mbere ya kabiri iya nyuma ikakunanira ibyo nibisanzwe byakabaye byiza ko abantu bategereza bakareba ko ndi kwibaza mu minsi iri imbere ntabwo birambiranye ntiribufata umwaka ndabibona ntabwo ribuza gufata uwundi mwaka ibintu biraza kuba byamaze gusobanuka nibimara kugaragara ko uri kuririra umwana atari uwe bizagenda bite muzadusobanurira iki abaturage muzadusobanurira iki ko ibintu bigigaragaza muzongera mutubwire ko hari ibindi bintu mubona muzatubwira ko ari byo mwarengeraga cyangwa muzatubwira ko mwari muri tumuhombe twese icyo akaba ari ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane ntumva rero ko abantu bava muri politiki ya twese tumuhombe bagashaka ineza y'abanyagihugu bagashaka umuti uramye w'igihugu kuko aho ibintu bigeze biragaragara ko cya gihugu rwose niza wa mukumbu utagira umwungere ntabwo ngiye kubatindira ariko nshimira abantu hari abantu banyandike bambwira ati twaciye kuri rwa rubuga nababwiye twaciye kuri rwa rubuga rwose dusanga biracamo abantu mwese mwifuza gutera inkunga nimutere inkunga kubera ko nta bundi buhumekero musigaranye nta kindi kintu mushobora kubwira abanyarwanda nta buryarya burimo nimutere inkunga kuri ya rubuga rwa FRN ni www.cnrdfrn.org ntabwo rero ngiye kujya kure nkaba mpamya ko tugomba gukorana muri ibi bihe ikindi abafite ubutumwa bwabo bashobora kubuncishaho abafite amafoto ya za nkoramahano zivuga ngo ni intore niba ari ibiki muyanyoheze ifoto yagira amata namaze kuyibona ndahamya ko vuba ahangaha ikiganiro cyo kumurika intore n'amasura yazo n'ubundi ndongera nkigarukeho murakoze nimwirambire mwari kumwe n'umukunzi wanyu mako nsozera kuri ka karimbo n'ubundi ngo ndayoboza ya mugabo Justin hari undi muvandimwe nawe wambajije ngo indirimbo nabibonye muri chat ngo indirimbo njya mvuga ngo bantu babagabo ko mugendera muri ntibucya ni indirimbo yitwa winjire kuri Marco Joker kuri channel ubundi wandikemo bihehe uraza kubona indirimbo ebyiri buzicurange zose imwe muri zo niyo ngiyo murakoze rero reka mbasigane n'aka karimbo ka mugabo Justin ndayoboza kwidembe Yeah.
rwayo zakwidembe bambewe nerekinzirigana heza unamia bokandi wowe wagizimana Nonu barizwa munde hege Egera undenga Winande mbangurama Winande mbangurama Mwakujamu samagambo Mwakujamu samagambo Nanyendo visimha Nanyendo visimha Wihaza tazika Yongo zapide mbela mewe Nire kinziri gana heza Unami ya wakadi Wowe wajizi mana Mukomere cyane umukunzi wanyu makonda baramukije ndabaramukije mbifuriza amahoro imana ndabaramukije abanyabwiye mwese mukomere ndagize ngo ni murambe kandi musugire musagambe mutere imbere nkuko kera navutse nsanga babivuga ntangize indirimbo y'umuvandimwe kubera ko ni byinshi cyane nakagombye kuba navuze hari byinshi biri gucicikana mu bweye hari byinshi biri kwigaragaza mu bweye kubera ko hari impamvu hari uwo bita inyangarwanda mako ukunda igihugu cyane mako ukunda umurenge we cyane mako ukunda bwe cyane mako wifuza ko abaturage babwe bashobora gutera imbere ariko noneho bari kubaremba ntanubwo bari kubaremba ahubwo simbizi niba bari kubaha kubyambu ibyambu byabo ndi ushyira ku ndobano uri kuroba Simbizi niba ari byo bari kubaha simbizi niba ari ibiki ariko hari byinshi cyane biri gukoreka mu bweye cyane ko mako aravugwa muri guverinoma ikora mu buhungiro mako akaba prefe wa Cyangugu mako akaba avuka mu bweye mako akaba ari umwe FLN mako akaba ari imbyindirimbo y'idamange mako akaba agaragaza amabi menshi cyane inkotanyi zo muri FPR rero zakoreye abanyarwanda cyane hari iwabo akunda kubivuga mu rurimi rwiza ko yahataye uruzogi ubwo rero kuri uyu wa gatandatu uwo twakwita ku isabato cyangwa aho twakwita Jumamosi ni ukuvuga ngo hari igikorwa cyakoretse ariko ngiye message nari maze kwibona mbwirwa ko ngo bagiye hafi inyubako zamaka ko nazo muraza kuzibona muri iyo video izo batwerera mako ni ukuvuga ngo abantu bose bafitanye isano yaba ari umugore wa mako yaba ari baramuba mako icyo bakoze cyose ni mako Nuko ngo nta muntu ugomba gutera imbere ndabyibuka neza hari umuhungu bigeze kugaragaza niba ari kumubavu hashize igihe yitwa Hagena Imana yabaga I Kigali none ndebe uwo muntu kinyamakuru kimwerekanye ko ari umunyabwiye ko yabuza haba aba hanze mu rutoki cyangwa se aba mu gashitsingi gye nagize impuhwe 2015 na kane ku nguko 2016 sinibuka umwaka neza Nohereza amafaranga nyohereza abanyamakuru ndabwa ngo uyu muntu ndamuzi uyu muntu avuka mu kagari ka Gikungu ni mu mwubakira inzu mu kodeshereza ndabyuka neza ko nabikoze ariko bahise bahaguruka bati reka ati nta kuntu yafashwa n'umwanzi w'igihugu je mbabwire ko nkunda umurenge wanje nkunda igihugu cyose nkunda cyangwa byose nkunda Afrika yose narobanuye ariko uko byagenze icyo genda byibuka hari kindi gikorwa nacyo kigeze kuba cyo nkundira FPR n'abambari bayo hari igihe bavangurana hari mushiki wanjye wiyamamaje ngo agiye ngo niba ari kwiyamamaza niba ari ngo agiye shaka kuba umudepite ariko ngiye mpora mbabwira nti ibyo ni ibisazi usibye no kuba depite sinabana nyumba kumwe wo muri FPR ageze mu bwehe isinzi ibipapuro ngo baba bagenda basinya ariko ibyo byose ni ubusazi sinumva umuntu shaka kuba umudepite muri FPR abandi rero harimo intora mayugi n'izindi n'intozo ati reka tubone mumuhamajwi uwo ngo ni musaza we ni umwanzi w'igihugu none ubu bigeze kuri baramubanje wo mubweye ati imitungo yose ni yamako abo mwumvise the past tv ivuga ko ngo inkora mutima ni tuvuga ko ayo mazara yamako
abaturage bateruye amabuye abaturage bubatse abaturage bagira gute abatwitse amatafari abo bose nakazi bari babonye none ahubwo muri kubaremba muri kubaha kubyambu muvuga ko ngo mwabagaburiye ufasha umuturage urangije yubatse inzu urangije ndetse iriya nzu nabonye nabonyemo umukobwa w'umusaza yitwa Vianne Vianne rwose ntacyo mfa nawe kuba muri muri FPL yanyu ndabizi neza ko ukuri namwe murakubona ntacyo mfa nabantu bari muri FPL ahubwo nanga amafuti ya FPL nabonye umukobwa wa Vianne amafuti ndaza kwishyira ndashyira muri iki kiganiro kuko Vianne ntabwo ari uwo mukene cyangwa se bari bagiye kundi muntu ya wenda se ni kumudugudu waho icyo kibanza cyamako cyabaga none iriya nzu nabonye y'amabati n'abatesi bamanitse amaboko mawe yabafashe ibyondo ngo bari guhoma iriya nzu niyo mwubatse abaturage bakeneye umurimo abaturage bakeneye aho bazahora bavana buri munsi muzajya muva sena imanuke ivi Kigali ije guhoma inzu batubaze abaturage bari bakeneye kumubara cyeri ibumba ryabo bakabyaza umusaruro turi mu mahanga atandukanye ese vazi zikeneye muri Yusani nizi inkoni imwe hanigura amadolari 20 umuturage abonye ubwo bushobozi nawe akavuga ati nge mfite inkono zanjye ijana zizagera kuri mako gute ngo azingurukize muri Amerika inkoni ijana kuba 20,000 wumve ariko kubera ko mwebwe byose bikorwa ku giti cyanyu murumva ko umuturage mugomba kumuhomaho urusyo ngo mwaje ngo mwafashe ibyondo tubone ko muca bugufi turabaze abo muri bo ikindi ngo mugiye kubakira ngo ikibuga ngo usize ikibuga cyo kwanika ibigori navutse ndy'ubugari bw'ibigori bikoboye ibigori byahinzwe byeze byasaruwe aho kubyanika ntihabura abantu barasharika ku biti abantu bashyira ku rusenge bagacana ibigori mbabwire ibyo byose ni uburyarya kugira ngo babagemurire mu bishyuza ikibuga cyaho banica ibigori ibi byose ni ubucucu ibindi bigori byumira mu murima ahjibushye ngo mwakoze umuganda ariko ikibajyanye buriya mubweye ndakizi neza ntabwo ari ibyo gusa ngo mwagiye gukumira abaturage ntimwumve uriya mako abaturage nzi neza ko banyiyumvamo ariko narwe ngo mujye muririmba ngo FPL yacu nziza niba babaza mujye banturiya n'umusazi uriya yanga urwanda ariko ndukunda byahebuje ntabwo ari FPL gusa rero ikindi FPL ndahamya kwitana kunda urwo rwanda nta usibye kunyunyuza abaturage ikindi rero birakomeye kubera ko muri kwika muri kwiyotsa imisuzi kubera ko FDL rishobora kuyabonye ibikoresho aho ndahazi position strategique ndahazi neza ko ni inzira imanuka hakurya i Burundi ishyamba rya Nyungu umusozi wa Shita kuri Muhuri kuri Murwa habirebana hakurya imiremera hose ndahazi ku mwaro wose wa Ruhwa umanuka muri komine Mugina ndabibona mpaka ukarinda ugera ku Rusiza aho rero ngo niho mwaje gushyira ibirindira ariko byanze bikunze uba kubita n'ubundi azaba kubita baturutse mu bitugu cyangwa kubita aturutse hejuru ibyo ngibyo ntabyo muzi icyo nababwira cyo nimureke gukomeza mukorera ubugome abaturage mureke gukomeza mujisha abaturage kindi niba iyo sena yaramanutse yaba yaragiye gutohoza ibyo navuze n'impfu z'abantu baguye mu bwe bishwe na FPL abaturage bakeneye kurya bakihaza bakeneye guhabwa umurimo bakeneye ibintu byinshi cyane birimo ubumenyi ntabwo bakeneye abaza kuza bajandajanda ngo uje guhoma inzu wubatse inzu imeze kuriya nk'ikiraro y'umuturage kera abaturage barubakaga amategura mwaye bavanyeho ubu nta ushobora gucukura umusarani ngo metero zingahe ngo nasore umucanga abaturage bari bafite ubushobozi bw'ibintu byinshi cyane ibumba umucanga amabuye byose mwarabyihariye none nutwo bejeje murasahura ngo bagiye kumurika bamurikira nde icyo rero akaba ari ikibazo gikomeye cyane ndayo mbabwire ko ibintu bigomba guhinduka naho kuri makowe ndumva nta kindi kintu nakwirirwa mvuga kirenze nuko sinzahagarara kurwanya ikibi aho kiva kikagera mu gusoza rero mbashimira kubera ko ubu mfite ibiganiro byinshi cyane ndi gutegura by'iki cyumweru mu mbabare hari ibyatumye ibiganiro byo mu giswahili nta byaploading ariko nabyo ndabifite ariko hari ubutumwa nahawe bugenewe irimine araza kubwumva ndahamya ko ngomba kubushyira muri iki kiganiro noneho
ubundi twibanire ubundi turwanye ikibi aho kiva kikagera murakoze nimusigarane amahoro y'Imana kandi mucane kuri giso mwese yari umukunzi wanyu mako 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 agasimba kagasirikare reka tusigarane n'indirimbo ngo ndayoboza kwidembe buriya wasanga n'inyoboza mu bweye naramutseho mako nakorereje audio sinzi nimba wayibonye hakataho narindi kukubwira nti ubuhamya bwa Illumine ubushize bwavuze kuri ku muryango wanjye ni ibintu twige tutigeze tumenya nubwo rwose umuntu yabikekaga ariko ntabwo twari twarabonye igihamya rero Illumine amaze kuvuga ubuhamya bwe yuko azi hariya mu rugo iwacu mu Rwanda n'amahano inkotanyi zahakoreye akaba yaragize n'ubutwari bwo kuvuga amazina y'ababikoze umuryango wongera ifuza kuvugana na Illumine kandi turamushimira cyane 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 ubutwari yagize rero buriya kubera ko nyine mu kwa kane urabizi nawe ukuntu bajya biriza ngo umuntu ngo yibutse ngo ibiki n'ibiki Imana ibaha imbaraga n'ubushobozi bari abantu bature nabo ibyaha byabo igihe kiki bitarabakomerana gura muri audio ya mbere nagusabaga na contact za Illumine kandi nawe ngushimira ubutwari n'urugamba uriho ubwo bigushobokeye wabwira Illumine ko nduwo mu gatenga ko ibyo yavuze byerekeranye ibyo yavuze mu buhamya bwashize ayo mahano yabereye iwacu mu rugo yuko umuntu yabikekaga ariko nta gihamya azi tukaba twifuza kuvugana nawe rwose umboneye contact za Illumine byanshimisha cyane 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 no kuri twa mbese Imana nawe kandi guha umugisha ku bw'akazi ukora kubwitange mwese mugira mukomere ku rugamba Imana ibane natwe twese. Katwumve ko uyu mutegetsi mukuru n'abatwitaba. Yitwa Augustin Iyamuremye. Alo alo. Onye kuba wangiza amahirwe muranyita bagose. Oui. Dufite ikibazo dushaka kubabaza cyoroshye cyane. Ngira. Ninde tuvugana? Ni padiri ndabizi ko biteye ikibazo ariko uri umuyobozi mukuru kandi nanye n'umuturage wawe ntiwareka kunyumva. Ndakubaza uwo tuvugana ari we. Navuze ko ari padiri Thomas. Nkabaza akabazo koroshye gusa. Padiri Thomas Nahimana niba mutaramwumvise nta nicyo bitwaye nta nicyo bimaze ariko munyumva akabazo gato nshaka kubabaza gusa gato rwose ariko se ko ibibazo byawe mbize we ndabariza uwitwa Cyumba Hassani uwitwa Rashid Abdul uwitwa Damange umva wowe yego bazamini niba ari ibintu bijyanye n'uburenganzira bw'abantu bazaminize ubutabera okay uburiya kubango ngo utakiye no kugira gusa ngo umenye kwako kabazo kariho imbega abayobozi wa feke mana yanjye umuntu ayobora sena ntashobora no gutega umuturage amatwi ngaho ndebera bwa buyobozi ubusa ariko nkanga ndamurasa
ari kugira ubwoba ndamurasa. Uyu nguyu niyo wagombye gusimbura perezida wa Repubulika, niko konstitusiyo y'igihugu ivuga. Perezida wa Repubulika ntitumubona, uyu niwe ufite inshingano zo kumusimbura. Ntashobora kumva ikibazo mubaza namugezeho ngo wenda gisuzugure, ariko yacyumvise arahunga. Bisa n'ubuyobozi. Uyu muntu ndamwubaha cyane ubundi. Namye nsaba kuva mu ntangiriro ni wa mategeko wa kuba yasimbura perezida wa Repubulika. Ntushobora kumubwira ikibazo cy'abantu bari kubabara ngo acyumve, ngo genda nyabone ndebe ko naramuka. Ubutegetsi ni butegetsi iki? Murabona guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro atari yo guverinoma kurusha iyita guverinoma hariya. Umuntu w'umugabo w'umu rwego rwe ntabwo ashobora gutega amatwi ngo yumve, wenda kuki se ko wabihemberwa, kuki ari njyewe ugomba kubijyana kwa minisitiri? Akandi akaba ari mukuru, yitwa intumwa ya rubanda, ayobora sena, intumwa ya rubanda, arabihemberwa biramutunze, niwe wagombye kuvugira bariya bantu. Arambwira ngo mbijyane kwa minisitiri, se we yabimubwiye. Banyarwanda, Banyarwanda, murabona nta kintu se kigomba gukorwa? Murabona rya buye rigomba guhuruduka ku musozi rikitura ku birenge bya ibirenge by'ibumba birenze ibingi? Abategetsi bakuru, mukanya nahamagaraga first lady, nari kumubaza ikibazo cyoroshye, ntagari ukumutinyuka. N'ubu bariya bandi igihugu kirabatunze, igihugu kirabahemba, igihugu kirabuhagira, kikabasiga amavuta, kikabaha amamodoka, kikaba kugira ngo bakorere abaturage. Ntubona uko bakora se? Uyu ni Dr. Yamuremye Auguste uyobora iki? Uyobora sena, urwego rw'inararibonye mu gihugu, niwe ufite inshingano. Dufite icyizere ko utazaduterana mu maboko y'umwanzi. Ibyo bakora bikora nk'abantu, ariko Imana yo ntabwo ariko ikora. Gisovu n'abavuze ngo ntabwo gutabarwa kw'Abanyarwanda ari uko Abanyarwanda, ahubwo n'uko Imana.
mubemera imana ndimo nubwo twa tuyemera mu buryo butandukanye ariko nemera ko hariho umuremyi wahanitse ijuru agasiga umwanya ariwe twita ikirere ubundi isi n'indi mibumbe igakomeza yikaraga muri icyo kirere ntabwo rero ngiye kure ntabwo ngiye kwibagirwa icyo narindiho gusa iyi ndirimbo ya Bernard Habyarimana ni indirimbo igarura icyizere ni indirimbo y'amaganya y'abanyarwanda birutse mu mashyamba bishwa babeshyirwa bagize gutabungabone benshi cyane ikibabaje no gusanga bamwe muri bo ari bahubwo bifatanije n'umwanzi simbizi ka gasimba ukuntu bakita niba ari syndrome de Stockholm niba ari ibiki ntumbaze sinzi ikibitera ariko benshi barira nk'abagowe ariko bari babasangiye uwo mugambi mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire ku kintu kimwe kandi ikintu gishobora kubyara byinshi gitoroshye muri iyi minsi yari kuvugwa ko hari ngo ubufasha natekereje nsanga kuri iyi ndirimbo yo gutabara ubufasha FDLR igize agaciro aka kanya mu myaka yose ishize kuki FDLR iri kuvugwa kuki kari agatsiko ka Kigali gatangiye kuvuga ko FDLR kamereye nabi kandi baravuze ko FDLR nta bushobozi ifite ese byaba ari byo yaba ari amacenga ya Museveni yaba ari amacenga yaba bazungu abanyamerika babiri nanyingwa babiri ariko no barimo abongereza nabo bafaransa kubera iki bibutse FDLR aka kanya bimeze bite iki kintu aho abantu bapfiriye imyaka bica bashaka guhakadasi ko batigeze bica impunzi FDLC yari ibaye ku buntu bwayo hari aho bari bayibitse buri munsi ngo bambutse kimya moja kimya mbili simbizi ntumbaze byinshi cyane bagiye bakora ngo bagiye guhiga FDLR igiye kuba nka ka kantuze nka ka ni ka kobo ka se ubwugugu ngo kavagamo ibishyimbo ngo kakavamo ibiki byose ashatse noneho akaza kugakoraho ngo ari kukagura ngo kajye kazana byinshi kakazima bimeze bite hari ibindi bintu tugomba kwibaza nibyo koko Imana ikoresha inzira zayo zitandukanye ariko kubera iki imyaka yose uyu munsi niwe Kongo ishobora kwibonye ko FDLR bashobora kuba ari abagaciro nibyo nibaza nk'amako nibwo abanyamerika babonye ko bari abahutu bishwe bagowe ese ni kubera ko twatangiye kubisakuza turi kubivuga ni ikihe kibazo gihari ese ni byasimbuzwa rya wa mupfu duhora tuvuga bimeze bite iki kintu abantu ntibaryame ngo batsinzire kindi nta muntu wo muri FDLR mfite aka kanya nshobora kubaza aya makuru ejo bataza kurema indi FDLR bagahimba ko ari FDLR kugira ngo izo nkotanya barizo zitaha zivuga ati dore rwose twakoze imishyikirano FDLR yatashye aba bantu ndabazi jyewe ntabwo njya mbashira amacenga ubundi FDLR ikomeze ho bagira mu ishyamba mu buhungiro ati ntabwo ari twebwe kandi byaravuzwe bumva iki nacyo iki ni ikintu ndi kwibaza ndi kubitekerezaho aba bantu ni abanyamayeri aba ntabwo ari abantu nge ntabwo njye mbemera mukobwa aramubwira ati we nawe wagize ubuntu wagiriye amahirwe numvise ko ugiye kurongorwa aba bati nzabyemera bitunganye ubwo hari ibyo ntavuze ntabwo numva rero ntabwo ndi kubyumva neza sindi kubyumva neza ariko reka numve aba bagabo ko hahimbwa uwundi mutwe ukitirirwe FDLR kugira ngo abasezerana ya masezerano abe nk'aya yandi y'abahutu bagiye gusezerana arusha inkotanyi zigaramiye ubundi akaba ari inkotanyi n'ubundi zigiye kuvugana na zene wabo ngo ni FDLR muraho neza bavandimwe bene data muranyihanganira gato hari audio ndi gushaka rwose yaba bavandimwe izo ni impungenge zama ko ntimugire ikibazo ni impungenge ni ibintu mpora nibaza buri munsi ni ibintu mpora nibaza ariko
nabyo bibaye ari byo bibaye ari byo byaba ari amahira ariko ntabwo nta kintu ndumva nta reaction ndumva icyo FDL bivugaho ariko byashoboka ariko nubona niwumva bari abagabo bari gukomeza bahwihwisa ibintu wenda se byaba ari byo ariko nkurikije uko mbazi uburyarya n'ubwicanyi byabo uko ziriya nkotanyi ziteye ntabwo no nababeshyi cya mbere cyo naba bene wabo nyine babashyigikiye birashoboka ko bashobora kuba bavuze atumva rero kugira ngo ibintu bitungane reka ibintu kugira ngo bitungane reka tuvuge ko ari FDLR noneho nibirangira ubundi dusezerane twebwe ubwacu nihongera kuvuga ukundi mutwe uvuga ko FDLR ariyo yasigaye mu ishyamba tubatera utwatsi ati mwari muri hehe babanze bakanure ku maso barebe ni byinshi cyane bigenda bivugwa ariko icyo nemera cyo nuko birashoboka Kongo ikaba ibonye ko munyihangane rwose audio yanjye ishobora kuba igiye kure rwose ariko ni audio nigeze kwibakinira hano mu kiganiro cyashize ariko ntabwo nyibonye ariko reka nkomeze sinzi impamvu muvandimwe okay nshobora kuba nyibonye bacunguzi kazi nshuti z'urugaga FDLR namwe banyarwanda kazi muharanira demokarasi ukuri n'ubutabera mu Rwanda mukomere cyane nejejwe no kongera kubasuhuza kandi mbashimira ubutwari umurava n'ubwitange mukomeje kugaragaza mu gutera ingabo mu bitugu abacunguzi bahanganye n'umwanzi no mu guharanira ukuri ku kaga kagwiriye abanyarwanda cyane cyane mubeshyuza ibinyoma FPR inkotanyi yakwirakwije kandi ikomeje gukwirakwiza hose umwanzi wacu FPR inkotanyi akomeje umugambi mubisha wo guharabika urugaga FDLR arwitiriye ibikorwa by'iterabwoba n'iby'ubwicanyi kugira ngo akomeze arusige ubusembwa mu banyarwanda no mu banyamahanga muribuka igikorwa kigayitse cyabaye uyu mwaka tariki 22 Gashyantare aho ingabo za Kagame Paul zahitanye ambasaderi w'Ubutaliyani muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo maze leta ya Kigali n'abambari bayo bagashaka kubigereka kuri FDLR hari n'ibikorwa bibi byinshi bikorerwa muri Rubavu FPR inkotanyi yica abaturage ibabuza amahwemo ikabyitirira urugaga FDLR murasabwa rero kuba maso no kwima amatwi umwanzi kugira ngo mutagwa mu mutego we ahubwo mugatahiriza umugozi umwe
kuko umwanzi ntiyigeze aba umuturage. Ijambo nashakaga muri audio muraryumvise, murasabwa rero kuba maso. Umwanzi ntabwo yigeze aba umuturage. Nanjye rero ntabwo ndi umuvugizi wa FDL, nta nubwo ndi umujyanama wayo, ariko FDL ni iy'Abanyarwanda. Ikindi yewe niba gutabarwa ko Abanyarwanda kugomba kuva kuri FDL cyangwa se undi mutwe wose witwaje intwaro, aho ngaho rwose mba numva ko niyo makiriro yanjye, niyo makiriro y'Abanyarwanda. Ku bwanjye mako ntacyo byari bintwaye. Nk'ubu umuntu akubwiye ngo n'ujye ugenda wambaye iki kintu gituma mpumeka nk'igikeri kiseguje ibuye, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Yewe icyo nababwira kimwe nuko amahoro nyayo nuko Abanyarwanda bagomba kwikuraho agasuzuguro. Ikindi nubona umuntu ari gutinya urugambo, uzajya umenya ko umuntu ari indyarya, kuko ntabwo dukeneye imyitozo ihambaye cyane kugira ngo twitabare. Ikibazo njambwira abantu abasirikare ba mbere ku isi babaho n'Abanyarwanda nibo birutse ibirometero byinshi cyane bazenguruka isi yose. Nta butabazi isi yose iri kubahiga, nk'uko indirimbo ya Bernard Habyarimana yavugaga ngo abanyamahanga nabo babeshi bose aho bagiye bagambana Abanyarwanda babica bagira gute bakuri isi yose. Nkaba nibaza umuntu aka kanya bangajyaho ngo ntabwo najya muri ibyo. Niyahe mazoezi, niyahe myitozo irenze ububi inkotanyi zacishemo Abanyarwanda? Nuwe musirikari wamaze iminsi atarya atanwa nk'impunzi y'umunyarwanda, aho yari guteragiranwa ku gasozi mu bihugu by'amahanga n'ururimi rwatumvikana, bararana n'inyamaswa, inyamaswa zikageraho nazo zikabimenyera ati buriya ni utundi dukoko tw'utunyamaswa twavumutse mu y'amashyamba. Ariko umuntu yamara kugera muri Amerika, amara kugera muri Aziya, mu Burayi, Kagarama sinzi agakuru bambwiye ko umugabo yatashye, niba yaratashye akajya iwabo mu cyaro, umugabo ukora ko yaramaze imyaka niba ari 6 muri Amerika ntumbaze, agezeyo ati jyewe ahangaha ntabwo nahara, ngomba kujya muri hoteli kuko jyewe izi tuwarete zo gusutama za zindi twita dumbura itige ntabyo nashobora rwose, ati iwacu muri Amerika. Kandi umuntu amaze imyaka ingahe? 6 muri Amerika. Ni umuntu ufite imyaka nk'igikona, yavukiye muri ubwo buzima bubamata, ariko reka data izi toilette sinazishobora. Nese wagiye iwanyu izo toilette wazubatse? Wayobeye kuzajyayo? Kuki utabanje ngo ubake izo toilette data zadamarara, izo mugenda mukicaraho ubundi mugafata telefone mugacatinga? Iki ni cyo kibazo dufite. Umuntu akabazi neza ko yakuriye hariya, ko yamara kugera hano agatangira yihungura imisatsi mu maso miremire atagira. Ntabwo rero nta mazozi azabaho arenze ay'inkotanyi zaducishijemo. Ndibuka munsi umwe nari mvuye Nyakabuye mu isoko, natera inzira yose sinzi utuna mvuye kuyahira Nyakabuye n'abandi bahungu twari turi kumwe, ngeze irasano ndacumbika ku musaza bita niba ari Heri niba ari nde Murantunga, ninza kumuvuga nabi. Ariko abahungu be niba bakiriho baranyibuka, bafite umuto wabo witwa Noheli, ngira ngo barabibuka abantu birasano. Noneho icyo gihe inkotanyi zaraye zirasa bibaye nka 8 ijoro, amasasu aravuga, nta muntu bashaka, ubwo bashaka kwica abaturage no gusahura. Ndabyibuka muri iyo myaka yatambutse, niba atari 1987, ndabyibuka naraye hejuru y'urutare mu mahwa. Amahwa sinyumva, ahubwo bwaciye mu gitondo nsanga nabaye inyama gusa, ko ntacyo nabaye. Ayo mazoezi narayemo ijoro ryose bugacya, ayo ngayo harya ngo ni ikihe gisirikare kindi dukeneye kwiga? Ndabyibuka neza, ndabyibuka hari umubyeyi uherutse kunyoreza ifoto, anyoreza ifoto rwose ifoto y'umuntu wakubiswe y'ububabare mpita nibuka. Jye narabibabwiye nakubiswe ibiboko 120 inkotanyi zikinjira, papa yavuze ngo ntahajya ngo ntahunga. Cyaje kunsetsa nuko baje gunga mu nyuma zabagezemo, baranze gunga hakiri kare.
ndabyibuka yende mu bantu ba mbere bakubiswa iboko n'inkotanyi umwana muto mfite imyaka ntarakwiza imyaka 14 byo narabibabwiye ntabwo rero inzigo yanjye n'inkotanyi ntabwo ari iyi munsi tazagira uwibesha zarambengutse rwose zibonana igihe umuntu ugomba gukubitwa wa mbere kandi abihamya zikinjira ndi mu bantu ba mbere zakubise ubwo rero niba zarankubise kuri iyo myaka bagakomeza 2003 ngo nshyigikiye twagira mungu hari impamvu hari impamvu ubwo rero nge n'inkotanyi rwose abo twabyaranye nabo wakubesha n'uwakubwira ko hari ikintu noya nta mubano nzagirana n'inkotanyi ntabwo ngiye kuba akanyarengwe rwose oya oya mama noya ntabwo nzabana n'inkotanyi sinza oya umuntu yanyoreje ifoto rwose mpita ndabantu wagira ngo ni mako kugira ngo ni mako arankubise ariko ntabwo bazubakubise uwo ari we gusa byibura nanjye narakubiswa ariko harabishwe ibyo ndabishimira Imana ndibuka Nsanzimana naramubonye bamutemye mu mutwe Nsanzimana kwa nahino banyabwe muramwibuka sinzi hantu rero bamutemeye ariya mu Kigobe amara igihe yarabuzaza yikurura kubera ko hari mu mazi ntiyayisapfa ubwa mbere nabonye umuntu batemye ukunguku ngiye kubona mbona inyoni zo ziri guca kujagata sinzi ko Nsanzimana azakira ariko simbizi nibakiriho nawe Imana yaramuzigana ubwo rero ntabwo dukeneye amazo wize hambaye ntidukeneye amazo wize hambaye kugira ngo turwanye inkotanyi nabwo ari biriya byo kwita kuma bari bari ku magwarde yabo apana ntabwo ari biriya kwitabara kwikura agasuzuguro ntabwo ari biriya icyo mbabwiza ukuri ugomba kuba ntabwo ugomba kwambara ibi bintu ze ibi bijaketi byo mu gatuza ugomba kwambara aha mu bwonko ukamenya impamvu n'ikirwanira ukabarwanya atari ubugome gusa ufite ubarwanya ariko igihugu kigomba kuba mu mahoro hirya y'ejo hari umuntu anyoje akavido ndo bintu uko ziri kwigaragura nta kapfukamunwa nta ki abo boza ubwonko nkabareba nkabantu wapi rwose ibi ngibi simbizi sinzi ibyo bizarangirira intore y'agapfukamunwa nta kibazo umuturage warakubitwa ubwo kamujoroga izo nshinge atazi icyo zihatse ibi bintu byakagombye kuba byararangiye ikibazo gihari rero ni kimwe nuko abanyarwanda batumva impamvu yo kwirwanaho abanyarwanda nabona agaciro ko kwirwanaho ibi iyo mbivuga mushobora kwanga kubivugira hariya munsi umwe polisi yigeze kumvugisha ndababwira nti ngiye ngomba guhora niteguye kuko hano hari intore zicana zitumwa na leta y'u Rwanda mbaha amakuru ashoboka yose nshobora kubabwira barambwira ati ni byiza ubwo ubizi ikibi nuko waba utabizi urumva umutekano ni wowe ugomba kwimenyera mbere ko polisi ihagera ni nako bimeze yewe rero nta kintu na gito rwose naba mfa n'inkotanyi atari ubugome n'ugwisha ibyaha byabo nicyo kintu dupfa kumva ko ari bo banyabwenge bo bahemukiye bakamufata ngo najye hari yavuguruze ibyo yavuze cyangwa ibyo yakorewe uvuze ukuri wese aho ngo bamubwire bati byibura banamuhoza bamubwira ati ihangane zari impanuka cyangwa se byari ibihe bibi ahubwo bagahita bica usibye ko bitari impanuka byabaye ku mugambi wo kuba ngo bagiye kugabanya umuhutu muri kiriya gihugu bagiye kugabanya akarere k'ibiyaga bigari ngo bature akaba ari byo mpfa n'ubundi ikiganiro cyatambutse ni nabyo mpfa n'abariya bawangongo barwanya inkotanyi barazihozemo woracindaguye abantu urangije uraje ngo uje gucyura abahutu udashobora kubabwira byibura ati nsabye imbabazi ariko abantu banyu byagenze kugira ngo uri kugira ngo jenoside mwahimbye mwanakoze ngo ikunde yemerwe no ngiye ntabwo nshobora kuzumvikana namwe n'umunsi n'umwe icyo ngicyo rwose mbabwiza ukuri mbabwiza ukuri rero abantu nibahaguruke bamenye ko n'ubundi
bamenye ko kuba ibingibi biri kuvuga ngo FDL yahawe intwaro mu buragabe rye nta mahoro niteze kuri Museveni ariko ashobora kubikoreshwa wenda se bamubwira bati dore ibintu rero niwe twabipanganye no kwa ngo amahoro agaruke bw'ibintu bizambye ongera uguya guyu henda henda bo bahutu ariko kandi mwitonde ntabariwo muhero cyangwa se ari imperuka nyine yo kurangiza bo bahutu ko amakenga ndayahorana ikindi nuko abantu bagomba guhaguruka bakirwanaho hari benshi rero bajya bibaza ngo makongo ameze ntabwo ariko bimeze na kubandi umwe fere ntibivuze ko ntashobora kuvuga kuri FDL ntacyo mfa nabo igikuru nuko abasirikare batandukanye n'abandi bantu abasirikare ntabwo ari babandi bapfa ngo waterese umugore wanjye ntabwo ari babandi bapfa ngo wanyinye ku nzoga ntabwo ari babandi ngo waranyoneshereje warandengereye oya ntabwo ariko biri siko bimeze igikuru nuko abasirikare rero bagomba guhora biteguye tumaze iminsi tubona ibiganiro ariko ikinangaza abasirikare b'umwuga benshi cyane bari wenda se barakora bashaka gukora nyine gikomando ariko bakagombye gukomeza gutanga inama kandi kaba aribo nabo bahaguruka bwa mbere kuko yewe makonda bana mfite imyaka 40 okay imyaka 40 imbere y'ikizere cy'ubuzima bwanjye nicari hano nkigaramira muri Amerika nkihirira pizza ubundi nkirengereza aka juice njye nshobora gupfa umunsi wanjye nta bindi bintu ariko ibi mbijyamo kubera ko ndabane n'ubundi ndaramye bihagije hari abana twavukanye benshi cyane bagiye bapfa ndebe impfuzi zidasobanutse akariyo mpamvu mpagura nkava nti no ntabwo nasigariye kugira ngo nze nicare ngara mu bundi nigire umunyamerika wa wundi urusha Bush kuba umunyamerika nigire umusirimu ubundi birangirira aho ngaho ya urusaku n'amarira byose birambabaza bituma ndasinzira kandi ibyo ngibyo niko biri bamwe batese mako muryango no je ibyo narabibabwiye ntabwo ari ubwa mbere FPL yaba yisha abantu je ntabwo ushaka kunzirikira mu idini ngo nintege imisa y'abahonde hoya je icyo nababwira kimwe nuko imfubyi ku isi ni nyinshi abishwe barengana ni benshi ahubwo hirya Yesu zumva ngo hari abandi bari gutabura abantu bari bataburura buri munsi niba abandi bababura ibirengero abo bishe bazo babazitse ibi nabyo tugomba kubyamagana ntabwo rero nk'amako ngomba kurekera aho ngaho ngo simvuge ibyo ndi kubona abantu nibahaguruke ariko umuntu uzakubesha ko ari mu mpinduka bavuga igisirikare ukabona ari ikanzu iyo umenya ko uwo muntu abakubeshya arakubeshya pe ni nko kubona inzu yawe yahiye umuntu akavuga ati mpfuka musenge ibitangaza bya Yesu birakora aba ari umusaza bari kukubeshya ntabwo umuriro uzimywa n'amagambo umuriro uzimywa n'ibikorwa amazi cyo ngicyo nicyo kintu abantu bagomba kumenya ikindi nuko tugomba twese kumva ko nta muntu ufite umuti kamara ntawe mu kirundi nto bavuga ngo tubiri tuvurana ubupfu ngo kandi imiti ikoranye nuko uvuga ngo rero byanze bikunze abantu nibahuza ibitekerezo nta gusenyana nguriya ngo ari gukora ibyo ndashaka oya nta mutekinisiye uri spesiyali twari bwabone ngo atubwire iby'iwacu ko twaciye muri byinshi cyane bitandukanye ikindi abafite ubuhamya niba butange mukomeze mwambike izo nkotanyi ubusa kinyuma cyabo tukizimye ukuri kuvugwe kandi birashoboka ko kicyaba ari cyo gihe cyo gusubizwa uyu Bernard avuga ngo nta twizeye ko utazaduterana mu maboko y'umwanzi niko Bernard avuga nkabampamya neza ndashidikanya ko rero nabwo dushobora kwirara ariko ntabwo tugomba kwirara tugomba guhaguruka kugira ngo akadirishya Imana ifunguye tukabyaze umusaruro murakoze nimusigarane na Bernard kwa kakaririmbo kiwe ubundi tuzongera n'indonka akaryo mu kandi kanya ngiye kubyuka ngo ngiye gupagasa bikaba ari saa sita ziri kuri minota 7 hano muri Houston Texas Mana usa dutabara
migambi yo kumara bawe kugira ngo ntihazasigare no kubari inkuru cyane umukunzi wanyu makonda agarutse nkuko nabibabwiye ndagarutse ndagira ngo tuganire ariko ntabwo ndibuze gutinda cyane muri iki kiganiro ariko kandi hari impamvu itumye nzara impamvu itumye nzara nkuko byagaragaye mu kiganiro cyatambutse hari umuntu rwose wohereje ubutumwa avuga ati rwose Irimine yarakoze ikintu rero nshaka ko tuvugana uyu munsi tutabeshyanye hashize imyaka ingahe abantu babo ngo bari gukina politiki abantu bakaza ngo dukure ubutegetsi kandi abo bantu bafite amakuru babitse abo bantu bazi neza ko hari abantu bari kuborera muri gereza hari abashinzwe ibyaha batakoze abo bantu nibo twuzuye hano ariko iyo mako hagurutse akabivuga FPR yahagurika gashinga imizi n'imiganda hanyuma niba ari imiganda n'imizi ntumbaze hanyuma Irimine yabivuga ati reka datu uyu nguyu we tugomba kumushakisha nabi bose tugabashakisha hari abantu baturamye muri opposition buri munsi ngo bari gushaka umuti bazi neza impfu z'abantu birirwa barira bahogora abantu bibaza babo bagiye abantu baryamye ku makuru barangiza bakakubeshya ngo baje gukina politiki ngo baje gushaka ngo impinduka reka nongere numve ubutumwa bw'uyu mubyeyi kugira ngo namwe mubwiyumvire hanyuma tujye tuvugisha ukuri tureke kwirwa dutumwanya dushuka abanyarwanda ngo hari ibyo turimo ninde utazi naruhi mu bantu bakoranye n'inkotanyi mu bantu bari bari hari abo zabeke ko zaje kubacungura ninde utabize ariko akakanya mu biryamyeho ariko ibyo muryamyeho n'ubundi niyo marira yanyu ye Irimine rwose nka mukuri ingofero n'abandi bameze nkawe ariko kubona umuntu abangaje kurwanya gatsiko adashobora kukubwira n'umunsi n'umwe icyo bapfa mukamubona muri opposition ntazahingutse n'umunsi n'umwe ibyo yabonye uwo muntu abari kukubeshya kuko niwe waduhejeje mu kaga mwaramutseho mako nakorereje audio sinzi nimba wayibonye hagati aho nari ndi kukubwira nti ubuhamya bwa Irimine ubushize bwavuze kuri ku muryango wanjye ni ibintu twige tutigeze tumenya nubwo rwose umuntu yabikekaga ariko ntabwo twari twarabonye igihamya rero Irimine amaze kuvuga ubuhamya bwe yuko azi hariya mu rugo iwacu mu Rwanda n'amahano
inkotanyi zahakoreye akaba yaragize n'ubutwari bwo kuvuga amazina y'ababikoze umuryango wongera ifuza kuvugana na Irimine kandi turamushimira cyane ubutwari yagize rero buriya kubera ko nyine mu kwa kane urabizi nawe ukuntu bajya biriza ngo umuntu ngo yibutse ngo ibiki n'ibiki Imana ibaha imbaraga n'ubushobozi bari abantu bature nabo ibyaha byabo igihe kiki bitarabakomerana gwe muri audio ya mbere nagusabaga kontakte za Irimine kandi nawe ngushimiye ubutwari n'urugamba uriho ubwo bigushobokeye wabwira Irimine ko nduwo mu gatenga ko ibyo yavuze byerekeranye ibyo yavuze mu buhamya bwashize ayo mahano yabereye iwacu mu rugo yuko umuntu yabikekaga ariko nta gihamya azi tukaba twifuza kuvugana nawe rwose umboneye kontakte za Irimine byanshimisha cyane no kwitwa mbese Imana nawe kandi guha umugisha ku bw'akazi ukora kubw'ubwitange mwese mugira mukomere ku rugamba Imana ibane natwe twese nawe kandi Imana igufashe nawe kubw'ubwo butwari wagize nabwo kunyoreza iyi audio hari abantu benshi cyane njyewe njya nibaza bikanyobera ubu turi mu mashyaka igihumbi avuga ko ari gushaka impinduka ariko narababwiye ngo nta politike iryamye ku mirambo byo narababwiye murarenise huziyemo abantu bakoranye n'inkotanyi ibyo barabizi baza bo abishwe ku mwarataga mwaraganiraga mu miryango yanyu mutahutse mukavuga muti hariya twahabonye inzu hariya twahabonye isambu hariya abantu babagaho hantu bagiye kuri gushaka urwanya ikibi muri FDU inkingi huziyemo abantu bazi ibyo bintu muri guverinoma harimo abantu ukabana n'umuntu mu ishyaka adashobora kukubwira na ruhi na ruhi ibyabaye ahubwo mako ryagi ry'ejo ni ryo riri kuvuga ibyo ryarabutswe kandi ibintu byarakozwe muri abategetsi muri abayobozi muri ibiki mukuze mubizi mufite n'umwanya w'inzanga mufite umwanya wo gukunda mufite umwanya wo kurengera abantu mufite umwanya wo kurenganya ariko ugasanga abantu bari kwivuruguta ngo bari gushaka impinduka aka kanya baravuga umuntu nyamara uriya muntu ashobora kuba akorana na leta y'u Rwanda bamwe bati ibyo byihoreye nyamara uriya muntu ashobora kuba ari umwicanyi dukurikije aya makuru byihoreye bimwe na rimwe tukibeshya cyangwa tukabeshyira abandi kubera ko abafite amakuru muyaryamyeho mwarangiza ngo muri kurwanya FPR kandi muri kurwanya FPR mu nyungu zanyu kugira ngo ibintu bihinduke mubone uko musubirana ibyanyu mubona uko mwongera kugabana neza nkaba nshimiriye umubyeyi watanze iki gitekerezo akavuga ati rwose ushimire Irimine abandi barega tujye tureka kubeshyana ninde muntu ushobora kumbwira ko mu bantu nkotanyi zitije mu bantu bacitse ku icumu usibye ko bishuka naje gusanga aribo bahuta ahubwo imbere y'inkotanyi aba zabeshyaga ko zarokoye kuko ugiye kumbwiza ukuri ko nta kantu naruhi uzi ukicara muri opozisiyo buri munsi watanze ibitekerezo ariko bagera aho umuntu runaka ahabera ubwicanyi ukaruca ukarumira tujye tureka kubekenya mwagize ibihe byiza byo kuganira na ziriya nkotanyi mwagize ibihe byiza byo kugishwa amanama bamwe muri mwe ndetse barihoreye kubera amahano yakoreye imiryango yabo abandi bari bazi neza ko abatekinisiye bahari abandi bagendaga gihoreye batazi ibyo bakorewe ariko nyuma muri ya minsi inkotanyi ziri kubazengurukana z'imifotoreza zibabwira ko zabacunguye zibabaza ngo uburyo mwarokotse hari amabanga menshi cyane mwagiye mumenya uburyo abantu bagiye bicwa hasi nshatse kuvuga ko nkingiye ab'interahamwe zishe interahamwe zishe abantu ariko ntitukajye tugira isoni zo kuvuga ko muri izo nterahamwe hari harimo interahamwe nyamukuru interahamwe zatangije icyo gikorwa arizo za FPR
abo bantu bose ugasanga ngo kagame ngo yagize ibi ngo FPL yagize kandi ibyo bintu ubizi neza warenga ngo gushakira amahoro igihugu nta mahoro rero mu gihe uryamye kwiyemirambo narababwiye ngo nta politike yo iryamye hejuru y'imirambo ubwo nko butekereza gutyo ubwo nko buryamye hejuru y'imirambo bitekereza biryamye hejuru y'imirambo ibyo ntawo byatugeza niyo mpamvu nge mako nababwiye ko nta kintu na kimwe nshobora gusiga nkurikije ibyo mbona aka kanya mureba aho Rwanda ruri kubera ko ntabwo mwigeze mushaka kuguri kugaragara benshi bashatse ngo abahutu ngo bongere basubire ku butegetsi kirazira kiragiye gusica abahutu ngo abatutsi bagifashe kirazira amafuti ubutegetsi bwari bushingiye ku gihutu twarayabonye amafuti n'ibyaha ndetse birenze urugero rw'ubutegetsi bwaje bwitwaje abatutsi ariko ara ubutegetsi bw'amabandi twabonye ibyo gukora turi kureba nuko buri kurangira turi kureba n'amanyanga birirwa bakora buri munsi ikimbabaza nuko muri iyi minsi biragaragara neza ko bya bigorye by'abahutu buri gihe niko inkotanyi zikora ubu zigezemo aho abagabo zafashe babahutu babandi bantu kamazina gusa zibakizaho ngo niyo bari kugaragara mu gihugu gute president wa sena gute bamporiki gute Jean Marie Vianney aribo bantu bari guseruka mu gihugu buriya murabona muri kiriya gihugu nta bandi bantu bahari ariko munyabwenge ravuze ngo bafata bitekerezo by'ubugorye bakabereza ibigorye kugira ngo bibitangaze nibyo ibi bihe turimo umuntu uri kwigaragaza cyanuka ngo ni umutegetsi bikagaragara neza ko ari kujya imbere rindira muraje mu byishyure ko bamenyereye kubashora ndabyibuka n'ubundi mu minsi ya nyuma ya yangoma n'ubundi abagabo baritwe ngo bagiye gusinya n'inkotanyi abahutu basinyana hagati yabo naho zirarengana amasezerano nayo zasinye mujye mukanura murebe none ubu ngubu rero harageze ko za nkotanyi n'ubundi ngende kubibona ko igihe kiraje n'ubundi za nkotanyi zitangire zikimaze amaguru baravuze ngo abahutu barirutse oya namwe muraje mwiruka ariko mwe ntawe muziruka mujya kuko nababwiye ko inyandiko amafoto n'amajwi ubu ngubu biraboneka biragaragara birabitse icyo nakwibutsa rero FPL nireke gusaza imigeri isaza imigeri ngo igiye mubwiye kubwira abaturage ko mako yanga ubutegetsi ko mako rwose ari umuntu mubi nkuko nabivuze mu kiganiro cyatambutse ntabwo nanga igihugu cyanjye nta n'uwakunda bweye kundusha iyo bweye iri ahantu Imana yayibitse abantu benshi cyane ntibayizi ariko ndibuka ko inkotanyi zayikoresheje nabi musahura Burundi mujya kwica abantu Burundi ndabizi neza ko n'inzira yaboroheraga mujya muri Congo aka kanya rero mwabanyabwemwe ndabizi ko bamenyere kuza kubatora ngo mujye kurwana ndabibuka baza kubayoragura ngo mujye kurwana muri Congo mujye gucukura amabuye y'agaciro kuko munana yazi mwirinde hatagira uwo baza kubeshya ngo agiye kurwana na FDL na FRN mwirinde mubyemere kumunwa ku mutima muzi awe mugomba kurwanira n'umuturage aba bantu badushyizeho urusyo ku ijosi batubera amaboko imugongo ntibashaka imishyikirano ntibashaka amasezerano ntibashaka kumvikana ndagira ngo mbabwire ngo rero bohereze abana babo n'abajenera n'abakoloneri n'abamaje bohereze abana babo namwe muyabangira ingata kuko akarere gashobora kuba isibaniro murantunga ariko kandi nibutsa abantu bari muri opposition tureke kubeshyana tuvuge ukuri tureke kuryamira ikibaba gukingirana ibibaba hari ikintu kimwe njyamvuga nk'abantu ariko byanashoboka koko kuko bamwe muri twebwe burya aba bayer de fe cyangwa se ababafasha aba financing nibo batuma batavuga ukuri nkagira amahirwe yo kukoma ko ndibya nkimara nkisifurira nkikinira nta muntu umbwira ngo nguze kuvuga ibyo ya ubutumwa banyoherereza nubwo ariko kandi ducane ku maso kugira ngo ibyabaye bitongera kudukoraho bijyane na banyirabyo murakoze reka mbasigire aka karirimbo n'ubundi kama ko ubundi turongera kanze nkarebe ubundi
murantunga ariko ndahamya katari ya corona niragakorwa n'iminsi kanze ndeba ku karimbo kanyu ubundi turangize iki kiganiro na hejo ene wacu mufiti hahamuka ariko namwe mwabigize mu ruhare yabanze kuzayihinduye intama abazikureba bunga urugi kunyita ubora bakanga namwe mutiyega hanura murebe atabata mu manga fasi muzuke mukubita hasi ugetse niyeye ntabwo ari intama ukimugendera muri ntibuca bantu b'abagabo ukimwarara muri ntibuca ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibuca bambaye amapeti ukimwabwiga muri ntibuca bantu b'abagabo